Ndabasuhuje nshuti za AfriWacu update imwe mukomeje kutwereka ko mudukurikiye muri hanze y'imbibi z'u Rwanda ndetse n'abari mu gihugu imbere mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba tutibagiwe umujyi wa Kigali. Uyu munsi muri kumwe na facilitator menshi nk'ibisanzwe abazaniye ikiganiro menya amateka nk'uko mukimenyereye. Menya amateka yacu uyu munsi iravuga ku mutware rw'ubusisi. Aha turibanda ku magambo amwe yagiye avuga mbere yuko abatizwa n'abazungu. Amateka arambuye kuri uyu mugabo cyangwa se kuri uyu musaza rw'ubusisi. Uretse ko bamwe wenda bakunze kubivuga babigira urwenya, abandi bakabifata nk'ukuri cyangwa se bakabifata nk'ibitarabayeho. Nyamara uku ntabwo ari inkuru mpimbano n'ibyabaye. Umutware rw'ubusisi wa Kigenza yari umutware wavukiye Rwahi mu Bumbogo. Akaba yaratwaye mu gice cy'ingoma cy'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ndetse na Yuhi Musinga. Ibyo yakoze ubwo yajyaga kubatizwa byabaye amateka n'ubu agitangaza abantu benshi. Gusa uyu musaza rw'ubusisi yari yihariye. Yari umutware ukomeye kandi wubahaga cyane amategeko cyangwa se umuco w'Abanyarwanda. Ariko akaba aranatwaye mu gihe cy'abamisiyoneri gatolika mu Rwanda igihe bari bamaze gushinga imizi ndetse baranabatije umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uyu mwami yemeye kubatizwa n'Ababiligi abahabwa izina Charles Léon Pierre. Niwe kandi mwamikazi, niwe mwami w'u Rwanda wabashije kuba mu nzu za kijyambere zubatswe n'aba bazungu b'abakoloni b'Ababiligi. Umutware rw'ubusisi kandi rwa Kizigenza ariko we nubwo yemeye kubatizwa akaba umukirisitu nyuma yo gusobanukirwa n'imyemerere y'abakatolike cyangwa se y'abakirisitu. Uwo wari ugiye kumubatiza we ndetse ntiyemeranyije n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari wihutiye kwemerera kubatizwa. Padiri ajya kubatiza rero rw'ubusisi umva ko byagenze. Yarababajije ati mutware urashaka kwitwa nde? Rw'ubusisi aratekereza cyane arangije aramubaza ati ese urashaka ko nitwa nde? Padiri ati reka nkubatize Petero. Ariko rw'ubusisi ataya aya kabuno kanyoko boboroga musinga iyo ryo zina sinaryemera mpambuye. Petero yahemukiye sebuja Yezu kandi nge sinamuhemukira ndetse nta nubwo nanabikora. Nuko umutware rw'ubusisi arongera areyumvira arangije aramubwira ati ahubwo nyita Yozefu ka kagabo mujya muvuga kegereranyije na nyina w'Imana kakamurongora. Nuko padiri arabyemera ariko atangiye kumusukaho amazi ku gahanga nk'uko umubatizo w'abakirisitu gatolika ukorwa. Rw'ubusisi atoya sigaho urwo ni uruhanga rw'imfura rutagira amakemwa wayawashye. Nuko amwereka ahubwo ahandi amwereka igice cyo hasi ati batiza aho ngaho niho hakora ibyaha aho handi hareke. Rw'ubusisi rero yagiye avugwa ku magambo menshi hari n'andi wenda batagaragaje cyane cyangwa atakunze kuvugwaho cyane. Hari n'andi magambo yagiye avuga imbere y'uko abatizwa. Aha turibuka amagambo yagiye avuga aho bari bagiye kumubatiza bamubaza ati batise rw'ubusisi umuwaretse tukakubatiza ukaba umukirisitu nawe ukaba nka Mutara wa gatatu Rudahigwa. Rw'ubusisi ati ese murashaka ko mbatizwa ngo munzanire data? Ese data katabatijwe ubu ngubu ari? Abazungu ko baramusubije bati se data papa wawe iso yagiye kuzimu kubera atabatijwe, none rero wowe nitukubatiza urajya mu ijuru. Rw'ubusisi ariyumvira, yari umusaza w'umuhanga cyane, ariyumvira ati arababwira muragira ngo rero bati none se nimbatizwa nkajya mu ijuru ubwo kandi data ari ikuzimu murashaka kugira ngo ngende kubiri na data nzajye kwigunga njyenyine mu ijuru?
Aya ndabihakanye. Rwosisi rero yagiye agaruka ku magambo yo guhakana no kutemera imiyobore y'aba nyamadini, ubwo ndavuga abazungu. Ahangaha Rwubusisi yabaye umuntu ukomeye, yagiye yanga imyitwarire y'abazungu bari bagiye bazana mu Banyarwanda. Aha Rwubusisi nubwo yenda yageze aho akemera kubatizwa, ariko urumva ko yari umuntu wihagazeho kandi yakomeraga ku muco w'u Rwanda, nk'uko turimo kugenda tubibona muri aya magambo yagiye avuga. Gusa turaza gukomeza gushaka byinshi Rwubusisi yaba yaragiye avuga cyangwa se byaba yaragiye akora. Gusa ndagushishikariza kubana natwe, tukazajya tukugezaho inkuru zigiye zitandukanye. Wibuke gukora subscribe, ukore share, ndetse comment nazo ziba zikenewe. Ukibuka gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kugerwaho n'inkuru tubategurira za buri munsi. Aha iki kiganiro mwakigezwagaho na Facilitator Miyoshi, nawe utaha.